itarobanura ku butoni ikwemeze abatakwemera mu izina rya Yesu. Imana ishobora byose itarobanura ku butoni, Imana nyiribihe itarobanura ku butoni, Imana itareba nk'uko abantu bareba, Imana itavuga nk'uko abantu bavuga. Abana b'abantu bajya batwima amahirwe, Imana ishobora byose ikayaduha. Abana b'abantu bajya batujugunya, Imana ikadutoragura. Imana nyir'ijuru n'isi, Imana ikwemeze ba rupinzi, ba bantu babona ko nta kikurimo, babona ko nta cyakuvamo, babona ko muri wowe nta kikurimo. Imana ishobora byose ikwemeza abagupinga mu izina rya Yesu. Umva iki ijambo ry'Imana rimbwira rero mu byakozwe n'intumwa ibice 10 ku murongo wa 34. Haravuze ngo Petero aterura amagambo ati, ni ukuri menye yuko Imana itarobanura ku butoni, ahubwo mu mahanga yose uyubaha agakora ibyo gukiranuka iramwemera. Aya ni amagambo Petero yayatangaje ryari byagenze gute? Aya ni amagambo Petero yatangarije mu rugo kwa Koruneliyo, ubwo yageraga kwa Koruneliyo w'umunyamahanga. Ubwo yageraga kwa Koruneliyo atahaga amahirwe ko Imana yamugenderera. Agezeyo abonye uburyo ki Imana nyiribihe yamugendereye, yamwihishuriye, yamuganirije, aratangara cyane. Yari azi ko Imana ari Imana y'Abayuda. Atangazwa cyane nuko Imana ishobora byose yagendereye umunyamahanga. Imana yo mu ijuru nishimwe cyane. Ijambo rivuze iki rero? Niho yatangaje itangazo rikomeye. Aravuga ati, ndatangaye ngewe Petero. Aravuga ati, ni ukuri menye yuko Imana itarobanura ku butoni. Muvandimwe, inshuti yanjye, ndimo ndashaka kukubwira ko Imana itarobanura ku butoni. Imana ntabwo itanga umugisha igendeye ku mashuri. Imana ntabwo itanga umugisha igendeye ku burebure. Imana ntabwo itanga umugisha igendeye ku buranga. Imana ishobora byose, ijambo ravuze ngo mu mahanga yose umuntu yubaha agakora ibyo gukiranuka iramwemera. Iyo usomye mu Gutegeka kwa 2:28 ku murongo wa 1, hari amagambo avuga ngo umuntu wese ufite umwete wo kubaha Uwiteka Imana no kwitondera amategeko yayo gutegeka uyu munsi, izagushyira hejuru gusa n'uzaba hasi. Imana igenderera ubugingo bwawe muvandimwe mu izina rya Yesu. Imana ishobora byose, Imana si umuntu. Byashoboka ko abana b'abantu bakwima amahirwe, ariko Imana izayaguha. Byashoboka ko waburira amahirwe kubo mu munsi rimwe. Byashoboka ko waburira amahirwe ku nshuti zawe. Byashoboka ko waburira amahirwe ku mukoresha wawe. Byashoboka ko waburira amahirwe aho utakagombye kuba uyaburira. Ariko ndagutangariza iri tangazo, Imana si umuntu. Imana si umuntu, ntireba nk'uko abantu bareba. Byashoboka ko abana b'abantu bakwima amahirwe, ariko Imana izayaguha. Byashoboka ko inshuti zakwima amahirwe, ariko Imana izayaguha mu izina rya Yesu. Iyo usomye muri Samweli wa mbere ibice 16 ku murongo wa 6, hari amagambo akomeye cyane. Ubwo Samweli yajyaga kwimika umwami wa Israeli, yageze mu rugo rwo kwa Yesayi, yitegereje Eliyabu. Abonye Eliyabu, arebye igihagararo, arebye uko areshya, arebye uko asa, arebye ukuntu yarahagaze mu gihagararo, aravuga ngo nguyu Uwiteka agiye kwimikisha amavuta. Imana ishobora byose iramubwira ngo yewe Samweli, nturebe ikirere cye, nturebe amashuri afite, nturebe ibizigira afite. Jye sindeba nk'uko abantu bareba. Wowe urareba ubwiza bugaragara inyuma, ariko genda reba umutima. Eliyabu namugaye. Samweli mu gihe akibaza ibyo, Yesayi amuzanira undi muhungu we, amuzanira Aminadabu. Abonye Aminadabu nabwo akeka ko Uwiteka agiye kumwimikisha amavuta. Imana ishimwe cyane. Imana ishobora byose ikwemere muvandimwe. Muri uyu muhango wo kwimika umwami w'ishyanga rya Isirayeli, Dawidi yari mu nama aragiye intama. Nta nubwo yari muri iki kirori, ntiyari yatumiwe muri iki kirori. Ariko ndashaka kukubwira iki kintu, amahirwe abana b'abantu bataguhaye Imana izayaguha. Niyigeze ahabwa umwanya wo muri iki kirori cyo kwimika umwami ukomeye wa Isirayeli. Yari mu ntama, yari mu ishyamba, ariko Imana ishobora byose yagaranye nawe. Imana iri kumwe nawe.
Imana ivugana nawe imubwira ngo mwana wanjye nzaguha umugisha, mwana wanjye nzakwamamaza, mwana wanjye nzagusumbisha amahanga, mwana wanjye nzagusumbisha bakuru bawe, mwana wanjye nguhaye umugisha mu gihugu. Yari afite isezerano rikomeye ariko ari inyuma y'intama. Naho mu rugo iwabo barimo barimika umwami. Umva iki ijambo ry'Imana rimbwira rero. Ubwo Samweli yamaraga kuzenguruka bano bahungu 7, ageze no kuri Shama n'abandi uko bari 7, umuhanuzi abaza Yesaya aramubaza ati se abahungu bawe bose naba? Aravuga ngo hasigaye umwana umwe ntari hano hafi aragiye intama. Mu yandi magambo ntiyahawe amahirwe yo kuba muri iki kirori. We twateganyije ko agomba kuba ari mu ntama, si uwo kuba ari aha hantu. Umva ijambo nakunze. Yaramubwiye ngo nituri burye nituri bunywe uwo mwana atari yaza. Imana ishobora byose ikwemeza batakwemeraga. Imana ishobora byose ikwemeze barupinzi mu izina rya Yesu. Ijambo ry'Imana rimo riramubwira mu Itangiriro 37 ku murongo wa 12, ubwo umwana w'Imana cyangwa se umuhungu wa Yakobo witwaga Yosefu yajyaga gusura bakuru be bari mu ishyamba. Yageze ahantu nakita nkaho baragiye ahantu hitwa Idotani. Ageze Idotani nukuvuga ngo bakuru be bakora inama yo kumwica. Bakora inama barayinoza, bamurabutswa ari kure, baragiye ku gasozi k'Idotani, bafata gahunda yo kumwica ndetse banzura ko bagomba kumwica. Ariko Uwiteka Imana ishobora byose ahagurutsa Robeni. Imana iguhagurukirize umuntu mu izina rya Yesu. Mu nama zigukoranirizwa, mu migambi igomba kuguhitana, Imana ihagurutsa Robeni. Imana ihagurutsa Robeni. Robeni arogoye imigambi y'abakuru be. Robeni arogoye imigambi y'abavandimwe. Robeni arogoye imigambi y'abashakaga kwica murumuna wabo Yosefu. Aravuga ngo musigeho, mureke tumujugunye mu rwobo, inyamaswa z'inkazi zizamurya. Ndimo ndashaka kuvuga ikirera aha hantu. Imana igutoboranyiriza umuntu ugomba kurogoya imigambi y'incakura. Imana iguhagurukiriza umuntu mu izina rya Yesu. Ubwo yashyirwaga mu mwobo, Imana yahise itoranya Abishimayeli. Yosefu ajya mu biganza by'Abishimayeli. Avuye mu biganza by'Abishimayeli, Imana itoranya Potifari. Ajya mu biganza bya Potifari. Ageze mu biganza bya Potifari, Imana yemera ko ajya muri gereza. Ndimo ndashaka kukubwira iki kintu. Yosefu wagiriye agahinda mu biganza by'abakuru be. Yosefu wagiriye agahinda mu biganza by'abakuru be yahaburiye umugisha baronse rimwe ari abavandimwe mu maraso. Ndimo ndashaka kukubwira yuko nubwo abavandimwe bamuvuyeho, Imana yari ihagararanye nawe. Imana amubwira ati mwana wanjye nzagukomeza, nzaguha umugisha, nzakwamamaza, nzakuzamura. Aba bose bashaka kukwica uzabaruta. Imana amubwira ngo humura ndi kumwe nawe. Niyo wanyura mu muriro ntabwo uzashya. Humura ndi kumwe nawe. Niyo wanyura mu mazi atemba nazagutembana. Humura ndi kumwe nawe. Niyo bakugambana ntibazakubasha. Humura ndi kumwe nawe. Imana irinda Yosefu, imurindira mu biganza by'abakuru be. Bafata gahunda yo kumugurisha. Imana igendana na Yosefu mu biganza byo kwa Potifari. Imana ishimwa ko Yosefu aba arindiwe muri gereza. Ndimo ndashaka kukubwira iki kintu. Imana ishobora byose iyo yamaze gufata umwanzuro wo kukuzamura, nta mwana n'umwe, nta muntu n'umwe, nta munyabubasha, nta munyabushobozi, nta munyembaraga, nta munyantege nke wabasha guhagarara imbere y'umugambi w'Imana. Imana yo mu ijuru yagendereye Yosefu imukura muri gereza. Imukura muri gereza imushyira mu biganza by'umwami. Abo wa kabiri ku mwami, abigikomangoma bigihangange mu bwami bw'Abanyagiputa. Abo umuntu udasanzwe. Imana ishobora byose nawe ikugenderere, ikubohore mu izina rya Yesu. Ibyo utaboneraga mu biganza by'abagukunda, ibyo utaboneraga mu biganza by'abakurwanya, ibyo utaboneraga mu biganza by'abagushinganira inzara, ubibonere mu biganza by'Imana. Imana ishobora byose iguharurira inzira. Imana ishobora byose igucira inzira. Imana ishobora byose igucira akanzu mu izina rya Yesu Kristo. Ndimo ndashaka kuvugana nawe inshuti yanjye, warujugunya amahoro yo mu mutima, Imana ikongerera amahoro. Ijambo ry'Imana yambwa ngo niyihe intege abarambiwe, ngo utibashije ikamwongerera imbaraga. Imana ikode bonefo, ikongerera imbaraga mu izina rya Yesu. Kiganza cy'Imana nikikubeho muvandimwe mu izina rya Yesu. Shalom.